Nzindukiye nk'umwaka, bimeze bite man? Kuvuga ati: "Ese ndi umuvandimwe wawe kuva ryari? Ngiye man, nawe nyihuriye n'abatindi, ntuzongere no kubivuga batazaguseka." Ndi kwa Patani, hari ibyo turimo. Reka reka, ngiye ntabyo ndimo n'abatindi. Muvandi wa Patani. Yo. Bimeze bite? Jeff. Sha, ndabona bigenda tu. Nese ko nzindukiye nk'umwaka, bimeze bite man? Gusa muvandimwe, kumwe kwakira abakugana. Kuvuga ati: "Ese ndi umuvandimwe wawe kuva ryari? Ngiye man, nawe nyihuriye n'abatindi, ntuzongere no kubivuga batazaguseka." Aha ubwo se ko nari nje ngo ntizumbe 5 bidepolize, ndebe ko nabona akazi, ugahura yama kandi nishyurira rimwe. Akazi mfite urakazi jyewe? Oya. Ngewe mfite akazi k'100,000. Ubwo urumva we nakuguriza amafaranga 5000, nta n'akazi ugira, ukazabishyurira kuyihe? Ariko abatindi mwagiye mumenya uko mugenda. Sha, bimeze gute? Meze neza. Dodos ari hehe? Simbi, ntawe uhari. Yagiye hese? Simbizi. Reka muhamagare numve ahantu yaba ari, ndamukeneye. Ndamuhamagaye. Alo. Dodos, uriye ko nari ngiye kureba ko ngukeneye? Ndi kwa Patani, hari ibyo turimo. Reka reka, ngewe ntabyo ndimo n'abatindi. Muvandi wagiye wihana akabanga. Noneho ndaje nkurebe, ntuhave, ndagukeneye. Mva sha, ngasigara amahoro, ndagiye. Ngo ntibagiye kukubwira ko numvise uvugana na wa mukozi ngo ni Bayijani ukorera cya kigo twubaha. Sha, abatindi ntimubura icyo muzira kabisa, babona bagiye kugufunga. Yego niwe, ariko ntabwo bagiye kumufunga, ntawe wacu wapfuye atyo. Sha, ni wowe ugiye kubabanziriza kabisa. Si muvandi nawe kuko twarabanye, twariganye, umaze kumva ugize aho ugera utangiye kunyica. Dodos, ese gute Pata? Sha, ndabona wabyubahirije kabisa. Njye ntabwo ntabwo. Reka nze nkwereke utuntu baduhaye tukugezaho. Utuntu tungenewe? Tukugenewe. Ka kazi baguhaye wowe wagiyemo ubushize, wowe bakoherejemo. Urabona bitewe n'uburyo nyine akazi kabakoze kagenda neza, buriya amafaranga yatanze yungutse 80% by'amafaranga yashoyemo. Yego. Ni kubw'iyo mpamvu rero yakugeneye agashimwe ka miliyoni 25. Ngo mugiye kumuha miliyoni 25? Cyane rwose, maze zamaze no kugera kuri kote, ubu ngubu icyasigaje ni ukuzisinyira bigahita birangira. Ni kubw'iyo mpamvu rero sinya hano aha, kandi no kuwa mbere ngo uzahite uza mu kazi ukora kintu. Ndabona rero ubwo ndumva nakwifuriza amahirwe, kandi nizera neza yuko ku wa mbere gahunda ari ntugasaze. Noneho rero nimusigare amahoro. Wegerayo amahoro. Kandi Imana ibarinde. Yego, urakoze cyane. None se kugiye urankukiza? Ndagenda nyine. Ndamukiye nk'umwaka, bimeze bite? Muvandimwe, kumwe kwakira abakugana. Ndi kwa Patani, hari ibyo turimo. Reka reka, ngewe ntabyo ndimo n'abatindi. Gusa ntacyo, nzajya nkogereza inkweto, nkushyuhiriza amazi ndetse n'amasahani, ubundi muri make byose nzajya mbikora. Ibyo byose mfite umuvandimwe muto uzajya ubinkorera. Aha, Imana iraguhaye.